Mu nkuru twabagejejeho inkuru y'akababaro y'umubyeyi wiciwe mu karere ka Ngoma ndetse akaza kwicwa ashinyaguriwe, aho uyu mubyeyi yishwe ubwo agashinyaguro aho yaje gucibwa umutwe. Kuri ubu ngubu hamenyekanye amakuru mashya ndetse n'umugizi wa nabi wamwishe akaba hari uwaje gutabwa muri yombi. Uyu mugizi wa nabi bivugwa ko afite imyaka 19 y'amavuko. Benshi ntibabyumva, abandi hari icyo basabye ubuyobozi ndetse byinshi bikubiye muri aya makuru tukaba tuje kugenda tubigarukaho, ndetse abantu batandukanye bagasaba ikintu gikomeye ubuyobozi. Niki ubuyobozi bwa butangaza kuri aya makuru mashya yumvikanye? Mbese byagenze gute ahangaha mu karere ka Ngoma? Reka tuze tubigarukeho mu makuru acarambuye. Iyi ni ikiganiro zikomeje gukurikira. Nongeye kuguha ikaze nk'ibisanzwe, iyi ni ikiganiro zikomeje gukurikira, niryo shakiro rukumbi ry'amakuru yizewe kandi agezweho mu Rwanda. Ukekwaho kwica Nduwa Mungu Pauline yamaze gutabwa muri yombi, ariko aza guteza impaka zikomeye cyane nyuma y'uko bigaragaye ko ngo ari umwana ufite imyaka 19 y'amavuko. Ku itariki ya 15 Ugushyingo 2024 nibwo twaragejejeho inkuru y'akababaro y'umubyeyi wo mu karere ka Ngoma mu murenge wa Rukumberi mu kagari ka Rubago wishwe ubwo agashinyaguro, aho bamwishe bamukase umutwe maze igihimba bakagitaba mu kimoteri, umutwe ukaza kuburirwa irengero. Amakuru Bwiza dukesha iyi nkuru yamenye avuga yuko ngo muri umurenge wa Rukumberi ngo haturutse andi makuru yaturutse ku mboni zayo muri umurenge, maze ngo amakuru avuga ko umwe mu bakekwa kwica uyu mukecuru Nduwa Mungu Pauline yamaze gutabwa muri yombi. Uwatangaje ibi yavuze yuko uwatawe muri yombi ari umusore ufite imyaka 19 y'amavuko. Uyu akaba yiyemerera yuko ari we wishe uyu mukecuru, kuko ngo yanamaze kwerekana aho yagiye kujugunya umutwe wa nyakwigendera, aho yarujugunye mu bwiherero. Aya makuru kandi akimara kumenyekana, twifuje kuvugisha umuvugizi w'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB, ariko inshuro zose twamuhamagaye bikaba bitigeze bidukundira, n'ubutumwa bugufi twamwohereje akaba atigeze abusubiza. Icyakora tukaba twakomeje gushaka kugira ngo tumenye byinshi byimbitse kuri aya makuru yatangarijwe muri aka karere ka Ngoma. Niyo nagira Natalia ni meya w'akarere ka Ngoma yemereye Bwiza dukesha aya makuru ko hari umuntu umwe ukekwa kwica uyu mukecuru wamaze gutabwa muri yombi, ndetse meya avuga yuko nta makuru menshi yavuga kuko ibi bikiri mu iperereza. Nubwo nta byinshi biri kuvugwa ku rupfu rw'uyu mukecuru, bamwe mu baganiriye n'itangazamakuru bakomeje kwibaza ukuntu umusore imyaka 19 yaba ari wacuze ndetse akanashyira mu bikorwa umugambi mubisha cyane wo kwivugana nyakwigendera akamwica urwo agashinyaguro. Benshi bakavuga yuko ibi bitumvikana, bamwe bakibaza aho uyu musore amateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi atayazi cyangwa se adafite aho ahurira nayo, kubera yuko akiri muto cyane, akaba ari naho bahera basaba yuko hakwiye kuba hakorwa iperereza ryimbitse kuri runo rupfu hakamenyekana ukuri kwa nyako ku byerekeye urupfu rwa nyakwigendera. Umwe mu baturage waganiriye n'itangazamakuru yatangaje yuko ibi bintu kugeza ubu ngubu bitumvikana, agaragaza yuko ari ikintu kibashengura umutima ku rwego rukomeye, ndetse anasaba ubuyobozi mu rwego urwo rwo rwose cyangwa se urwego rw'iperereza rwakwiye gukorwa iperereza ryimbitse maze hakamenyekana ukuri nyako n'ukuri mpamo ku cyaba cyarateye uyu musore ubyiyemerera gucura no gushyira mu bikorwa uyu mugambi mubisha. Abaturage kandi bakomeza bagaragaza yuko ari impungenge zikomeye, bakavuga yuko umwana w'imyaka 19 atabona imbaraga cyangwa se atabona uko apanga cyangwa acura uyu mugambi mubisha, ari nabyo baheraho bavuga yuko uyu mwana akwiye kuba yafatwa maze akaba yatanga ubusobanuro bwimbitse, akaba yasobanura uwamutumye gukora ibi bikorwa bibi
ndetse naho yakuye iki gitekerezo icyakora kandi abaturage bakomeza bagaragaza yuko bafitiye icyizere inzego zishinzwe iperereza mu Rwanda ndetse bakanavuga yuko inzego zishinzwe umutekano bazizeye ndetse zizakora byose bizatuma aba baturage babona igisubizo nk'uko bagishaka. Usibye ibi kandi ni kenshi cyane abaturage badahwema kuvuga yuko urubyiruko rukwiye kwigishwa ndetse rukaba rwafata iya mbere mu kurwanya ndetse no guhashya ibyaha ibyo ari byo byose, ngo kuko iyo icyaha nk'iki cyumvikanye ko cyakozwe n'umuntu w'umwana ungana nk'uyu wakoze aya marorerwa, gusanga ari ibintu biteye isoni n'agahinda ndetse ari nabyo benshi bashingiraho bivugwa yuko mu gihe byamenyekana ko koko uyu mwana ari we wakoze aya marorerwa akwiye kuba akabarore ndetse agahanirwa ku karubanda, kugira ngo n'undi wese wabitekereza cyangwa wabigambirira abone isomo ntakuka. Benshi mu baturage bavuga yuko icyifuzo cyabo ari uko umuntu wahitanye nyakwigendera akwiye kuba yashyirwa ku karubanda ndetse akarasirwa mu ruhame, ngo kuko ibi ni byo bizaca bene aba bafite ingengabitekerezo ndetse n'imitima mibi ndetse bakagira n'ubugome kuko bafata umuntu ukamwica urw'agashinyaguro ndetse ibintu byahahamuye abatandukanye. Aya makuru kandi nyuma yuko amenyekanye tukaba twabizeza ko tuzakomeza kuyakurikirana kuzageza ubwo ibi byose bizasobanurwa n'urwego rw'iperereza, ubwo iperereza rizaba rirangiye ndetse hakamenyekana ukuri mpamo ku babe barahitanye uyu nyakwigendera ndetse hakaba hanatangwa ubutabera nk'uko abaturage batandukanye bakomeza babigarukaho basabira uyu mubyeyi ko akwiye guhabwa ubutabera uwo bigizemo uruhare uwo ari we wese akaba akwiye kuba yabiryozwa. Usibye ibi kandi abaturage bavuga yuko uyu mwana w'imyaka 19 ataba yaracuze uyu mugambi wo kwica uyu mukecuru, ngo kuko nk'abasanzwe baturanye n'uyu mukecuru bemeza yuko ari umuntu wabanaga neza n'abantu bose ndetse bakaba batumva ikintu cyaba cyarateye uyu mwana kuba yakora iri shyano, ariko kandi bakavuga yuko nubwo yaba atari wabikoze cyangwa se nubwo yaba yarafatanyije nabo ngo yaba azi uwabikoze, ngo kuko bitumvikana ukuntu umwana yagambirira kwica umuntu akamuca umutwe maze agafata umutwe akajya kuwujugunya mu bwiherero, ibyatumye abaturage batandukanye barushaho kugira intimba n'agahinda. Iyi ni Kigali News, ukomeje gukurikira niryo soko cyangwa se ishakiro rukumbi ry'amakuru yizewe mu Rwanda. Turagusaba ko ukomeza kuzajya ukurikira amakuru tukugezaho umunsi ku munsi kugira ngo urusheho kuva mu bwiza ujye mu bundi, ariko kandi turagusaba ko wadutera n'inkunga uyu munsi ukareba munsi y'amakuru ahanditse subscribe cyangwa se abone ugakandaho n'akazugira karibuze ugakande wemeze kuzahorana natwe by'iteka ryose, kandi tuzahora n'imero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mugire ibihe byiza muri byose, turabifuriza ko mwahaha kandi mukaronka, ariko kandi tunabwira abo mu muryango wa nyakwigendera tubifuriza gukomeza gukomera.